Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyari mu nzira y'umusaraba, uyu munsi tugeze ku ntambwe ya karindwi, Yezu agwa ubwa kabiri. Nkuko rero twatangiye isengesho, ndizera neza yuko turi kurikora neza, kandi na babandi twahawe gusengera, ndizera yuko turi kubasabira. Nongere rero nibutse abantu kuko ubu ngubu hari abantu benshi bagenda bambaza ibibazo nkabona yuko nubwo tubona ko tugeze ku ntambwe ya karindwi ariko hari abantu benshi bakibaza ibibazo bigaragara ko bashobora kuba bagiye nko ku ntambwe ya mbere. Hari n'abantu bakimpa za komanteri nkabona ko bakiri rwose mu nyigisho za Yobu. Ubwo urumva rero ko nk'abantu nk'abo ngabo biragoye kugira ngo tube twagendera hamwe. Gusa njye njya mbwira umuntu nawe waba watakaye inyuma ariko ujye ukora ku buryo byibuze wumva izo uyu munsi, hanyuma numara kumva izo uyu munsi uze kubona n'akanya ushake iz'igihe cyashize ukomerezeho. Kuko birakwiriye ko tujya tugendana nk'iri sengesho twarikora twese tukarikorera hamwe, kandi burya ngo abishyize hamwe nta kibananira. Kandi iyo babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe banyambaza uwo ni Yesu bivuga, nanjye mba ndi hagati yawo. Ni ukuvuga ngo naho tutabonana muvandimwe ku buryo bwo ku maso no ku mubiri, ariko turi kumwe muri Yesu, haleluya, kuko ari hagati yacu. Njye nawe turi gusenga, njye nawe duhuje umutima turi gusabira abantu bababaye muri iyi si, turi gusabira izo nzirakarengane. Twasabiye inzirakarengane z'abakuru, abantu bari kuzira ibibazo bya politike, abantu bari kuzira ibibazo ibyo ari byo byose kuko biriho, abo ngabo twarabasengeye. Hanyuma rero turimo gusengera kandi n'abana, inda zikurwamo, abana bicwa, mbese abantu bazira karengane bo mu nda cyangwa se abana mbese babandi badafite kirengera. Izo nda zikurwamo, abo bana bicwa bari batoya, abo bakoreshwa imirimo, mbese ziriya nda zikurwamo, mbese abo bantu bapfa muri ubwo buryo. Kuko nyagasani biramubabaza cyane. Ubwo rero hari abantu benshi bagenda bambaza ibibazo bijyanye ni wenda n'inyigisho twagiye dutambutsa, nk'umuntu akambaza ati se niba ari uko bimeze ati contraceptive ubwo nabyo si ikibazo. Narababwiye ni ukuri kandi numva ntashaka kongera gusubira muri izo nyigisho cyane kuko ziba zaratambutse. Contraceptive ni ukwica rwose naho wenda twabyita ukundi, ariko mu by'ukuri contraceptive iyo ari yo yose ni ukwica. Uburyo Kiliziya yemera kandi yigisha ni uburyo bwo kwifata, hanyuma rero abantu bagakoresha metode naturelle, ni ukuvuga uburyo bwa kamere. Uburyo bwa kamere rero ni ukumenya kubara, umugore akamenya kubara igihe cye, hanyuma yabona ari mu gihe cy'uburumbuke akaba bakwigomwa, ntibabonane, ntibakore imibonano y'abashakanye kugira ngo badasama. Ibindi bitari ibyo ngibyo rero ni kwa kundi tuba twiyorohereza imitwaro, ntabwo rero Imana ibyemera. Twarasenze rero dusabira abatoya, turi gusenga tugasabira abakuru, isengesho riracyakomeza. Twaritangiranye n'inzira y'umusaraba, tuzarirangizanya n'inzira y'umusaraba. Icyo ngicyo nacyo gisobanuke ko ari nk'abantu bari kumbwira batese iri sengesho tuzarikomeza kugeza ryari. Nkababwira rero ni igihe nyagasani yaduhaye muri iki gihe cy'inzira y'umusaraba ngo dusabire abameze gutyo. Ariko iryo sengesho ushatse wazarikomeza, ariko ku buryo bwa rusange ryatangiye mu gihe cy'inzira y'umusaraba rizarangirana n'igihe cy'inzira y'umusaraba. Isengesho ry'inzira y'umusaraba nicyo ndi kuvuga. Haleluya. Ibyo rero byumvikane. Hari n'abavandimwe bagenda bambaza ati se iri sengesho ko njyewe ndikorera ku ishapure hari ikibazo byaba riteye? Njyewe umva ko nta kibazo, icyangombwa nuko wowe ubasha kubikurikiranya kugira ngo umve ko ayo masengesho wayavuze uko tuyasabwa. Reka nongere rero nsubiremo uburyo tuyasabwa. Umuntu mukuru tuzajya tuvuga Yezu wacu, tubabarira ibyaha byacu kandi turinde umuriro w'iteka. Igarurire roho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Amina. Ubwo nuvuga iryo sengesho inshuro imwe uzaba usabiye umuntu umwe mukuru urengana uzira karengane ka politiki. Noneho rero uzasengera abana inda zikurwamo gute? Uzasenga uvuga ngo Yezu wanjye ngirira impuhwe n'imbabazi ugiriye agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu. Rimwe, Yezu wanjye ngirira impuhwe n'imbabazi ugiriye agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu. Kabiri,
Yezu wanje, ngirira impuhwe n'imbabazi, ugiriye agaciro k'ibikomere byawe bitagatifu. Gatatu, ubwo uzaba usabiye umwana umwe. Abantu benshi rero barambaza nkamba numva nabisobanuye, ariko abantu bambaza nkumva mbese ibyo bisobanuro ndi gutanga n'ibisobanuro nsa naho ntanga buri munsi. Ikindi rero Yezu yarambwiye ngo ushobora gusengera abantu umubare w'abantu bose ushaka, ariko batari munsi ya barindwi. Haleluya. Ni ukuvuga ngo mu kumufasha gukiza isi tugomba kwitanga. Ushobora gusabira icumi, ushobora gusabira 20. Hari umuvandimwe wambwiye ati twe twiyemeje ko tuzasabira abantu 200. Ubwo urumva rero mu by'ukuri umubare urashoboka ko waba munini rwose. Haleluya. Hari igihe ushobora kuvuga uti nzasabira abantu 150, 200 se. Hanyuma rero ejo wenda ukazavuga uti nabonye akanya gatoya, uyu munsi ndasabira abantu wenda 40, ejo bundi wazabona kenshi ugasabira abantu 1000, bitewe na disponibilite yawe uwo munsi. Ariko butagomba kujya munsi ni 7. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo ku munsi ushobora guhinduka bitewe n'umwanya wabonye. Ushobora gusabira abantu 8, 7, guhera 8, 9, 9 gutyo ugakomeza. Ariko ushobora no kugira gutya waba wabonye akanya, wenda tuvuge nko muri weekend ntiwakoze, ukavuga utireka nicare mfata akanya nsengera aba bantu. Icyo gihe ushobora gusabira abantu wenda 100, 200 se bitewe n'uko n'akanya ufite. Noneho ku munsi w'akazi, wenda niba ufite akazi ukavuga uti uyu munsi ntabwo ndi bubishobore, ariko uko biri kose sindi busabira abantu bari munsi ya 7. Ni ukuvuga rero ku munsi ntabwo ari ukuvuga ngo byanze bikunze niba watangiranye abantu 7, ubwo ni 7 kuzageza urangije, niba ari 10 ubwo ni 10 kugera urangije. Oya, ushobora guhindura bitewe n'akanya ufite uko kangana. Icyangombwa ni ukutajya munsi ya 7. Ndumva ibyo ngibyo bisobanutse. Turi mu rugendo rero rugana mu ijuru, turi abana ba Yesu Kristo kandi turamukunda, nawe aradukunda. Haleluya. Kandi twishimiye kugendana nawe. Amina. Haleluya. Twishimiye kugendana nawe, twishimiye urugendo turi kumwe nawe, kandi Yesu Kristo yarambwiye ngo nkubwire ngo aragukunda. Haleluya. Hari abantu rero n'uyu munsi bari kunyandikira bavuga bati iwodiyo yuko rwose umwami atwifurije umwaka mushya ndayumvise. Utekereze nk'umuntu uri kumbwira uyu munsi nk'iyo odiyo, utekereze igihe twayumviye, avuga nese waba abantu ko bari kugenda buhoro. Hari n'abandi bambwira bati audio ni nkeya, ubu nizo komantari nyinshi cyane mfite. Abenshi nabambwira ko audio ari nkeya rwose, audio imwe rwose, tumaze kumenyera nyinshi. Nkabwo ni mwihangane, wenda tugende buhoro, wenda nabo ngabo barababaza, kuko burya kumva audio eshatu cyangwa enye ntekereza ko nabyo ubwabyo bifata umwanya. Umuntu nagera kuri audio imwe wenda zajya yihuta ahari. Ariko hari n'umuvandimwe umbwira ati ni byiza ko twarinda abandi, ariko kamemo no mu ijuru ntabwo tuzategereza ngo n'abandi babanze kuza tubone guhembwa. Ni ukuvuga rero ngo buri wese agomba gukora ku buryo abona ingororano ye. Amina. Nanjye rero mu kugenda gutyo ntabwo ari ukuvuga ngo twirengagije yuko hari abantu bafite intege zo kugenda, kuko ntabwo n'ubundi twajya duhora duhagaze dutegereje abaza buhoro buhoro, ahubwo twe tuzajya tugenda ku ntambwe nyagasani yadushoboje uwo munsi. Imana iguhe umugisha muvandimwe. Rero uyu munsi rero tugiye kuganira ku ntambwe ya 7, intambwe ya Yezu agwa ubwa 2. Iyi ntambwe rero nubwo tugiye kuyinjiramo ntabwo ari ndende, mu by'ukuri ibisobanuro Yezu yayiduhayeho ntabwo ari birebire, ariko birakwiriye ko dufata akanya tukibuka se izo tumaze iminsi tuganiraho zo twarazifashe. Ese ubundi inzira y'umusaraba ni isengesho nakoraga gute? Ubwo rero ibyo ngibyo ukabye ukabitekerezaho nawe ukareba. Ikindi hari abavandimwe, hari umuvandimwe wambwiye ati ese iri sengesho rya Yezu wacu ko riri muri rozari, ese ndikoze muri rozari bisanzwe ntabwo naba nasabiye ba bantu? Ndamubwira ntoya, ntabwo ari byo. Rozari ni isengesho ukwaryo, hanyuma n'iringiri turi gukora ni isengesho ukwaryo. Ni ukuvuga rero ngo riri isengesho Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu ntabwo muri rozari warisimbuka ngo nuko warivuze usabira inzirakarengane. Ariko kandi nanone ntabwo wavuga ngo kubera ko narivuzemo ngo ndi muri rozari ngubwo ngubwo namaze gusabira za nzirakarengane. Oya, inzirakarengane tuzazisabira uragenda ujya ahantu hamwe
ufate iryo sengesho urikore urikurikiranye uko nguko nurangiza uvuga uti nsabiye abantu aba n'aba hanyuma ukomeze gahunda zawe z'amasengesho ni ukuvuga ngo rero nubwo turi muri iyi nzira y'umusaraba ntabwo bikwiyeho ko ushobora kubona akanya ugakora inzira y'umusaraba uko wari usanzwe uyikora ugakora inzira y'umusaraba yose ntabwo bikwiyeho ko wafata akanya ukavuga rozari yose ntabwo bikwiyeho ko wafata akanya ukavuga ishapure y'ububabare ntabwo bikwiyeho ko wafata akanya ugakora mbese amasengesho uko usanzwe uyakora ariko bitabujije ko rya sengesho urikora mu buryo bwo kwifatanya n'abandi turi kumwe muri odiyo hari umuvandimwe rero nawe wambwiye ati iri sengesho ndarikora yego ariko ngenda mpura n'inzitizi kuko hari igihe wenda mara kurikora nkaza kwibuka n'umuntu wenda ntasabiye icyo gihe rero navuye wenda aho narindi gusengera ese nakomeza yego ari n'umuvandimwe wambajije atese ko wenda mba ndi gusenga nkaba numva amazina y'abantu nasabira ntayo ese hari ikibazo nta kibazo kubera yuko twavuganye yuko umuntu azajya asabira umuntu w'imbabare ariko si ngombwa kuba umunsi kuko muvandimwe niba turi gukora wenda izi audio turi abanyarwanda aho ngaho kandi koko ndaza gushimira n'abandi bantu bari muri odiyo atari abanyarwanda mukanya ndabivugaho yego niba rero turi muri isengesho turi gusabira turi abanyarwanda ntabwo dukwiriye gusabira abanyarwanda gusa kubera yuko imbabare ni nyinshi ku isi hari abashinwa hari abahinde hari abarabu hirya no hino ku isi hari imbabare nyinshi izo rero nitwe tugomba kujya kuzirokora ntabwo rero niba tuvuga amazina ya bene wacu gusa ntabwo twaba turi gukora umurimo wo kurokora ba bandi bababaye ahubwo birakwiriye yuko tumenya ko ari n'abababaye batagira ababasabira haleluya hanyuma rero tukajya tuvuga tuti imana ari abo mu rwanda ari abo mu mahanga izo nzirakarengane zose turazikweretse haleluya kuko politike mbi ntaho itari ku isi ntaho itari kandi ntaho itarenganya ni ukuvuga rero ngo iyo turi gusabira abantu barenganywa na politike tuba turi gusabira abantu bose ku isi yose ntabwo tuba turi gusabira abo mu gihugu kimwe ahubwo tuba turi gusabira abantu bose ku isi yose abo rero abantu bose ku isi yose abagenda barenganywa na politike abo ngabo nibo turi gusabira ubwo rero navugaga nti niba uri umunyarwanda urasabira abanyarwanda ntabwo ari byo kuko icyo gihe waba uri iwanyu gusa kandi ku isi yose hari imbabare haleluya kandi nyagasana atubwira ati mwebwe ntabwo muzaba babara bari ariko nge ndabazi wowe mpisengesho nge kurikirisha abo mbona ko bababaye haleluya hari ukuntu bajya bakina amafilime bakerekana nk'umuntu wafashwe bugwate ari kugirirwa nabi ukabona abantu baraje baciye ahantu hakomeye ukabona baramubohoye ukabona arakize ubu ukabona ko nyine nubwo bari kubikina ari filime ariko ubona ko uwo muntu akize byari bikenewe mbese ukaba wavuga uri kureba iyo filime ukaba wavuga uti yo mani iyo mbishobora akaba ari njye nkamubohora uriya muntu rwose batangiye kumutorotira ubona ari bibi cyane bene wabo bakaba barahagobotse bakaba baramubohoje natwe rero iyo turi gusenga aya masengesho nicyo tuba turi gukora babandi sekibi yafashe bugwate kandi sekibi nta muntu wabafitiye babandi yafashe bugwate babandi yashatse kwica no kugira nabi isengesho ryawe iyo rimaze kubageraho imana irababohora haleluya amina nawe ukaba ukinnye iyo filime yo gutabara haleluya ndizera ko abantu tuhumvise ndacyari rero kuri bene wacu ndongera rero ngaruke ku ijambo narimaze kuvuga mu kanya mvuga nti ndasabira n'abandi bantu batari abanyarwanda bari muri izi audio ibyo Yesu yarabimbwiye muri iyi minsi ishize arambwira ati ariko hari ikintu witegereje anyereka ukuntu n'ukuri muri izi audio turi kumwe n'abantu benshi cyane benshi cyane nzi cyangwa ntazi ariko bafite ubwenegihugu bw'u Burundi benshi cyane hari abatazi ikinyarwanda bakora iyo bwabaga kugira ngo bumve izi audio ariko ari abarundi Yesu arambwira ngo mbabwire ngo haleluya amena ibyo ngibyo nagombaga kubivuga kuko yambwiye ati aba bantu bambwire ngo ndabashima kuko imbaraga bashyira mu kumva izi nyigisho izi mbaraga bashyira mu kugira ngo bige ikinyarwanda ndabibashimira haleluya muvandimwe wumva izi nyigisho uri umurundi uvuga ikirundi ikinyarwanda kikugora kucyumva ariko ukagerageza menya ko ufite umugisha kandi ukomeye cyane si ukuvuga ko abanyarwanda tutawufite
oya turawufite ariko rero reka nkubwire munyarwanda munyarwandakazi uri muri izi nyigisho ndagira ngo nkubwire ko hari igihe cyageze ubwo butumwa burahari Yesu arambwira ngo ari abantu baziga ururimi rw'ikinyarwanda kubera ibyiza bizaba bivugirwa mu kinyarwanda haleluya amena iryo ni isezerano Imana yampaye haleluya mbere yuko risohorera ku bandi ryabaje gusohora kuri njye ndabibona abantu benshi barashaka kumva ikinyarwanda kugira ngo bumve izi nyigisho ubwo buhanuzi bwarasohoye haleluya amena bwarasohoye ntabwo hashize imyaka itanu ubwo buhanuzi butanzwe Yesu abimbwiye kandi mbibwira abantu ariko noneho birasohoye bisohoreye kuri jyewe ngihumeka haleluya amina hari ubuhanuzi bwinshi Imana iduha bukazasohora twaragiye ariko nshimye Yesu ko abantu bari kwiga ururimi rw'ikinyarwanda ngo bumve izi nyigisho ngihumeka mbyirebera mbyiyumvira nuko nkabona ukuntu abantu barimo kwiga ururimi rw'ikinyarwanda abantu rero baranyandikira akambwira ngo ijambo iri niri wavuze muri audio rishatse gusigura iki nanjye rero ubundi kugerageza kujya menya ururimi rw'ikirundi kugira ngo mbashe kugendana nabo haleluya ndashima Yesu cyane ntabwo nigeze mbi Burundi sinigeze nturana n'abarundi ariko ntumbazaho namenye ikirundi ndakizi pe amagambo y'ikirundi ananira niyo makeye ariko amenshi ndayumva baba banyandikira rwose nkabyumva nta kibazo mbifiteho wenda icyangora ni ukuruvuga nkabo ariko kurwumva ndarwumva haleluya Imana rero buryo ijya kugukoresha iragutegura ntabwo nigeze mbi Burundi sinigeze n'abantu nturana n'abantu bavuga ikirundi sinigeze mba ahantu bavuga ikirundi ariko ntumbazaho nagikuye sinigeze nkiga mu ishuri ntumbazaho nagikuye ariko ikirundi ndacyumva amina hari Imana yarebaga ikavuga ngo hari igihe kizagera uru rurimi rw'ikinyarwanda ruhure n'urw'ikirundi rwigira icyo bikora amina haleluya ubwo rero abantu bari muri izi nyigisho n'ukuri bavuga ururimi rw'ikirundi abarundi mbese muri make Yesu yambwiye ngo mbabwire ko abashima n'ukuri nuko yabimbwiye yabimbwiye abimbwira ngo Yesu arukunaza akambwira nganiriza nge nk'ibiro ngo ari kunganiriza ubwo yari abimbwiye ubugira gatatu impamvu mbikubwiye nuko uyu munsi abimbwiye mwumva noneho arashimangiye yabimbwiye abinganiriza ati ko wabonye ukuntu abarundi bakuriye bwabaga ngo bumve izi nyigisho nti ati nibyo gushimwa ni rwose n'ukuri ubwo tukaba turarangije hashize iminsi arongera agaruka atari kurabibona byabarundi nti ati nibyo gushima uyu munsi mu gitondo arongera bisubiramo ndavuga nti Imana ngomba kubivuga haleluya abantu bavuga ururimi rw'ikirundi bose batumva ikinyarwanda ariko bari gukora iyo bwabaga ngo bumve izi nyigisho n'ukuri Yesu yambwiye ngo mbabwire ngo nibyo gushimwa kandi n'ukuri abahaye umugisha haleluya abahaye umugisha kubera ubushake burya ngo gushaka ni ugushobora iyo ufite ubushake bwo gushaka ikintu no uranagishobora haleluya amina none ariko Yesu ansubiza inyuma arambwira ngo hari n'impamvu buriya hari igihe akaga kakuza ariko kakwa kubera n'umugisha arambwira ati abarundi bahugukiye kumva ijambo ry'Imana kandi bararikunze ariko ni ukubera ko babaye mu bihe bikomeye by'igihugu cyabo ibihe bikomeye byabaye nk'ibibakurura bibegereza Imana turabyumva ni ati hari igihe rero mujya mutekereza ko ibibabaho ari akaga kandi ari umugisha nge natanze ati nkabibona nkanabyemera ko biba kugira ngo abantu barusheho kunyegera ati niyo mpamvu iyo izi nyigisho ziza gutangwa mu bihe bisanzwe abarundi ntibari kuzumva bari kumva ari ibintu bisanzwe ariko kubera umubabaro bafite kubera ko bakeneye kuruhuka barazumva kandi bakazumva zibaryoheye ndetse kurusha abanyarwanda haleluya nuko rero ubwo nsohoje ubutumwa haleluya ariko so kuvuga ngo abanyarwanda ntibazumva sino kuvuga ngo zirababihiye sino kuvuga ngo iki ahubwo mu gitondo cyo uyu munsi hari umuntu twaganiriye arambwira ati njyewe mbabazwa n'uko wambaye ikirezo atamenya ko kera ati mama ati numva ukuntu bagushimira ahubwo naramubwiye ni iyo uzankorere audio nyihe n'abandi kuko ayo magambo kuyumva njyewe nsanzwe nzi kuyafite ariko yakorera abandi babyumva ati mama abantu baragushimira muri audio nkabyumva ati kandi bakagushimira batakuzi ati nkanjye ukuzi naho wankuye nuko twagendanye n'uburyo tubanye ati ninge wakagombye guhamya koko kuri umubyeyi
Ati bakwita mama bakavuga iki atari ko nago bakuzi nyamara twe tukuzi ugasanga turimo kubikerensa turabigenza buhoro ntacyo bitubwiye cyane atari ko njyewe ati ngusabye imbabazi aho naba ntaritwaye neza nk'umwana ati nyerensa ububyeyi bwawe mama ati mama uri umubyeyi haleluya azabyivugira nuko wenda Yesu anyibukije kubivuga kuko byankoze ku mutima ariko n'uwo muvandimwe azabyivugira mu magambo ye bwite yivugire kuko burya usubira mu magambo yundi asubira avuga nyine uko ashowe ariko iyo umuntu abyivugira wumva ko bifite umwimerere haleluya ndasabira rero abantu bose bansabira umugisha batanzi bankunda batanzi hari benshi cyane banyandikira avuga bati kuba twarahuye nawe n'umugisha haleluya amena ntabwo ndi ndudasanzwe ndi wa wundi usanzwe ariko Yesu Kristo yangize inshuti yawe muvandimwe kuko yanshyize mu ikorosi waruruhiyemo arambwira ati hari abana bazagera muri iri korosi uzahagarara ubahumurize amena ndi gukora uwo murimo haleluya hari n'umuvandimwe wambwira ati mama uratubwira uti ndisabira abantu bari muri audio cyane ati ndagira ngo nsabire n'abandi bantu batumva zino audio ati kuko hari abantu benshi bagukunda ariko badafite n'ubushobozi bwo kugura amatelefoni haleluya nabo rero sinjya mbibagirwa n'ukuri Yesu yarambwiye ati ngiye kuguhekesha ubu ndahetse rero mpetse abana benshi cyane abonzi nabo ntazi si mpetse abo ab'imyaka ahubwo mpetse aba haleluya bafite inyota haleluya bashaka ijambo ry'Imana ariko niryo Yesu yatuje mu kanwa kanjye haleluya amena ntago ari amagambo y'amahomvu ntago ari amagambo yayandi y'amatakaragasi oya ayo ngayo yararangiye mu izina rya Yesu Kristo navuze n'igihe navugiye ibidafite umumaro ubu nararangije haleluya guhera ku myaka 45 niyo mfite uyu munsi nzamuye amaboko mbwira Yesu nti nta wundi nzavuga se nzavuga andi magambo abayavuga barahari nuko n'abavuga ibindi barahari nge nzavuga ibyawe nyagasani Yesu haleluya amena muvandimwe byumve ndi uwo nguwo twahuye Yesu Kristo yashyize ku ikorosi uzagera ugasanga wenduraniwe nanjye nkaba mari kugira ngo nka Veronika nanjye nguhanagure mu maso ariko nyamara iri jambo niriguhumuriza uzakomeza urugendo haleluya Yesu ajya ambwira aterega abana banjye morari murayikeneye ati murayikeneye kugira ngo mubashe gukomeza urugendo rwa hano mu isi kuko mugomba kugenda na morale haleluya amena morari rero nyagasani Yesu arayiduhaye muvandimwe je haleluya genda na morari uvuga uti ndiho kuko ndi kumwe na Yesu haleluya amena umva muvandimwe uriho kuko uri kumwe na Yesu amena uriho kuko uri kumwe na Yesu muvandimwe uriho turagusenga Yesu turagushima yuko wakirishije abantu umusaraba wawe mutagatifu Yesu agwa ubwa kabiri nimurebe Yesu Kristo agwanya umusaraba ubwa kabiri ibikomere byose biri ku mubiri bigakanuka amaraso n'imvune zose zigakashuka amahwa yari amuri ku mutwe agakomeza kumuhamangira nyagasani uko wanyijije kenshi niko nagumirije kugucumuraho nanone girira ibyakubabaje uguye ubwa kabiri unyitungire noye kuzatandukana nawe ukundi no mu bishuko byose nzajye ngutabaza dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungure duhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amena ndakuramutsa Mariya ujine muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amena niwe baho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka niwe bahwe n'ubu n'iteka ryose amena n'ibyaha byacu yazize nitwe twese yapfiriye ngo abone kudukiza mu
mubyeyi ugira ibambe yutwibutsa iminsi yose ibyababaje Yezu tuzirikane rero inzira y'umusaraba mu buryo bwa kabiri Yezu agwa ubwa kabiri turibuka Yezu bamujyanye ahantu hitwa Gorogota turibuka nuko yaguye inshuro ya kabiri Yezu bamujyana Gorogota turabisanga mu ivanjili yanditswe na Mariko umutwa 15 murongo wa 22 isengesho Yezu bwe yavuze Aba dawe byose biragushobokera igizayo iyi nkongoro nyamara ntibube uko nge nshaka ahubwo bibe uko wowe ushaka ayo magambo turayasanga mu ivanjili yanditswe na Mariko umutwa 14 umurongo wa 36 isengesho ryo kwicuza ibyaha nyagasane ibyaha nakugiriye byose ndabyanze kuko binteranya nawe bikadutandukanya ari wowe ntunzu kandi ngera iteka kandi ndabyangira ko byicishije Yesu Kristo umwana wawe ukunda dawe ubinkize sinshaka kubisubira ndashaka kuba wawe amina wababajwe nuko Yesu bamuhinduye ruvumwa atagira umuhoza mubyeyi ugira ibambe yutwibutsa iminsi yose ibyababaje Yezu twumve rero uko Yezu yadusobanuriye ku ntambwe ya karindwi Yezu agwa ubwa kabiri kugwa bwa kabiri bishushanya inshuro nyinshi umuntu agwa iya mbere irihanganirwa ariko iya kabiri ndetse n'izindi zikurikiyeho nibyo bita gusubira mu ikosa cyangwa gusubira ushobora kuvuga gusubira mu ikosa cyangwa gusubira ikosa byose ni kimwe muri iryo gwa nagiraga ngo mbereke ko ibyaha birushijeho kuremera iby'igisekuruza n'iby'ikindi bishushanya kandi ukuntu umuntu agwa kenshi mu ikosa rimwe cyangwa isubira cyaha Imana ikamwihanganira namwe nimwihanganirane niba umuntu aje akakwicuzaho ntuzatangazwe cyangwa ngo ucibwe intege n'uko yagarutse akagusaba imbabazi z'uko yaba yongeye kugwa muri rya kosa niba Imana yihanganira mugenzi wawe kuki wowe utamwihanganira Vandimwe ahangaha turi gusoma njyewe ndumva ndatsindwa kandi ndatsindwa koko ndatsindwa mu buhe buryo iyo umuntu ankoreye ikosa akaza akanyihanaho ndavuga nereka mpumiriza ariko ubwa kabiri ndavuga nariko ibi byo nugukabya abantu rero twebwe tubyita n'agasuzuguro ngo ingwa yaransuzuguye ngo buriya ngo niyo mpamvu akomeza ngo gukora amakosa ngo buriya noneho twebwe no muri ibi bihugu byacu bitaratera imbere cyane tugatangira kuvuga ngo ingwa buriya ngo nuko abonye ndi umugore ngiyo nza kuba ndi umugabo ntiyari kungira kuriya ugatangira kubyitirira ngwiyingwa buriya ngo nuko ndi ubu bwoko ngiyo nza kuba ugatangira kubishakira imbesi igisobanuro cy'uko yakoze iryo subira rero nyagasani Yezu arakubwira ati niba Imana ikwihanganira kandi koko muvandi murebe usubiza amaso inyuma uraza gusanga amakosa dukora aramwe kuvuvuka kugeza uyu munsi uraza gusanga amakosa menshi aramwe gutukana kwibagirwa gusuzugura wishyari iyo tujye mu ntebe ya penitensi hari ibyaha njyewe hari ibyaha nakisuzuma aho nkavuga nibibyo niyo ntakwisuzuma ndabifite uburakari kuvuga nabi kubeshya gusuzugura ibyo ngibyo bigenda abantu benshi tubihuriraho wenda iyo mvuze kubeshya abantu bajya bavuga ngo akusenga umuntu abeshya ngo koko wenda nkawe mukozi w'imana wabeshya njyewe ndabeshya mbeshya gute rero nshobora kugira gutya wenda tuvuge ndahantu
ukaba wampamagara ukambwira ute se uri hehe nkaba nakubwira aho ntari nshobora se no kuba ngiye gukora ikintu simbe nakubwiza ukuri icyo ngiye gukora burya no kubeshya erega wabeshya igitoya wabeshya ikinini burya kubeshya kose no kubeshya kandi wibuke ko nyagasani yeza yatubwiye ati utwaha mwita dutoya nakutwo twarangushije agwa bwa mbere yagushijwe na twatuno twaramutsikamiye rago twatundi twibwira ngo ni dutoya ingwe yango ntacyo ngo uyu muntu ngo mubwiye ngo ndi gusenga ntari gusenga ko cyangwa se ngo nkamubwira ngo nagiye mu misa ntagiyeyo isura mubishyira iki umuntu si imana ngo araguhana njyewe rero mba numva aho kugira ngo nkubeshye njye nafashe umwanzuro ndavuga na kugira ngo nkubeshye nzajya nkwihorera ariko nibibuza ko iyi kamere twambaye ya kimuntu burya kubeshya biraza kenshi njyewe ikintu kijya gikunda kumfata mu kubeshya niyo twahanye gahunda wenda n'uwo twashakanye niwe nkunda kubeshya Yesu Kristo mbabarira byumve ariko ndi kubivuga kugira ngo nawe usuzume ibyawe muvandimwe hakaba nubwo ambwira ati mu minota 20 turahita duhaguruka tugiye ahantu ni ye ya minota 20 igashira wenda nyicaye muri salo n'urugero akaba arampamagaye ngo uri hehe ni yewe niba arandangije nuko nyine barandangije kandi ubwo wenda baracyankorera umusatsi ndacyabona ko hasigaye rwose nk'iminota 30 imbere yanjye ariko kugira ngo atarakara cyangwa atarambirwa nkamubwira nti ndaje nuko nyine barandangije rwose si ukubeshya unandaho ukaza kugenda ugasanga umuntu yarakaye yiyenera ibye kubera iki ko yakomeje gutegereza umuha iminota 10 umuha 20 umuha 20 ikaza gushyira ikaba isaha kandi utamubwije ukuri uti imbere yanjye hari indi saha ugasanga rero nk'ibyo bintu bituma abantu benshi nge mvuze utwange bo si utwo twonyine ariko kubera ko ntari mu ntebe ya penetensiya ndakubwira tumwe nawe wisuzume kutundi urebe uko rugero rwo kubeshya yindaje cyangwa se ndaha nahakanda atari huri ibyo ngibyo bijya bibaho bitewe n'impamvu ishobora kuba wenda ari impamvu y'ukuri cyangwa impamvu wenda itari y'ukuri ariko rero ikiri cyo nuko buri ijambo ry'Imana ridusaba kuba abanyakuri nk'uko data wo mu ijuru ari umunyakuri haleluya gusa nyine ijambo ry'Imana ntabwo ujya rikatubwira kuba inyaryenge mu birura ntabwo kuba inyaryenge rero ni ukumenya ubwenge ukamenya uko witwara mu isi nuko rero hari ibyo wenda twita ubunyaryenge bikaba ari ikosa ryo kubeshya hari ibyo twita ikosa ryo kubeshya wenda byabaye ubwo bunyaryenge aho ngaho ntabwo nabasha kubipima kuko sindi Imana ariko njyewe reka nkubwire uko Yesu yambwiye kugira ngo nawe wumve ku gipimo yambwiyeho ubunyaryenge hari igihe kigeze kubaho ko mbana n'abantu batishimiye ko nsenga kandi noneho nubwo wenda tuvuge abo tubana ba wenda tubana mu rugo bashobora kuba batabyishimiye ariko abo dusengana bakaba bashaka ko nza gusenga haleluya ubyumve noneho rero nkareba nkavuga nti nakwicara nkavuga nti nyagasane ningenda abo tubana bararakara ariko ni ntagenda n'ukuri hari ijambo kandi buriya ijambo Imana yatuje muri wowe rikubuza amahoro mwumva ko hari ijambo riri muri njyewe rigomba gukiza abandi nkavuga ni Imana koko uvuze koko wanciriye inzira nkareba uko nagera kuri bariya abantu nkabona inzira ntayo ndi kubona ngafata amafaranga nkayashyira mu mufuka nkambara ipantaro kuko uri umuntu ari mu rugo nyine urareba niyo mpamvu njya mvuga ku kintu cyitwa imyambaro ntitukagitindeho cyane hari ukuntu umuntu aba yiriwe mu rugo wenda wambaye iyo pantaro cyangwa se umwenda udasa neza cyane noneho njyewe nkavuga ni nyagasani Yesu ndagiye ngiye gusenga ndafata iminota 30 yo gusengera abo bantu ariko byibuze iryo jambo rituye muri njye ribahumurize kuko erega reka nkubwire muvandimwe nanjye mfite ijambo rya Yesu rimbuza amahoro pe mbura amahoro nakwicara nkumva nta mahoro mfite nkumva mbese mbuka uburyo nshobora kwicara buri kanya numva nsa n'usuhuza imitima numva ndemerewe ariko iyo maze gusenga ijambo rya Yesu rigiye rimvuyemo mbese maze kurivuga ahwi numva nduhutse uburyo igihe kinini iyo ndi gusenga abo dusengana barabizi ndavuga nawe nkumva kandi koko ndaruhutse nkumva ndaruhutse kuko ibyo nari nikurebye ari bindemere kandi ntibyari ibyanjye haleluya nuko rero ubwo iryo jambo iyo ndifite ndaryumva nkamera nka kwa kundi rwose uba wumva kuri kuzengazenga uzengazenga ni ikikuremereye nkavuga ni iki ngiki kugira ngo ndihuke nuko ngomba kukibwira bene cyo nkaguruka rero nkamvugane rero ngiye hano hepfo ku muhanda ngiye kugura amakara
nubwo ngiye gushaka amakara meza ninasanga hano kuri depo bayafite ubwo birabangombwa ko njya hirya kure ariko ngiye gushaka amakara meza hanyuma nagiye kugura amakara nashyiramo umufuka w'ipantaro amafaranga y'amakara kandi ubwo nshyizeho aya moto ururu mwirukanka nkaba mfashe moto ururu mwirukanka ubutumwa kandi kubukora ariko n'abavandimwe dusengana bakaba barabizi bapfa kumbona bakaba bazi ngo arahageze kandi arahageze koko ubwo ni vuba vuba yerere tukatuje Yesu Kristo amen haleluya nawe nadutindiriye umwami mwiza haleluya kabaramanutse ibutu amen ubutumwa bugata amen bugatambuka haleluya nuko bwamara gutambuka nkumva ndaruhutse bavandimwe rero ntabwo narinje kwifatanya namwe mu isengesho umwanya muremure narinje gukora ubutumwa bwa Yesu kandi ndagiye dore rero icyo tumaniruka nka nabasobanurira bati rwose bati genda turabizi icyo twashaka turakibonye Yesu arakoze turishimye bagatangira gutera indirimbo bagataraka bakabyina haleluya nkaba ndagiye amino umurimo w'Imana urakozwe nkaba ndirukanse no kuri depo nkazamukana umufuka w'amakara cyane bikomeye kandi cyane nuko nagera mu rugo nimvuye kugura amakara bati rwose aya makara ari rwose niyo meza nuko ariko haleluya ubutumwa bwakoretse noneho nkavuga nti ni ukubeshya kuko nabeshye ko ngiye kugura amakara kandi nzi neza ko ngiye gusenga ariko Yesu arambwira ati uko si ukubeshya kuko si icyaha cyica ntawe wishe ahubwo wakishije benshi kubw'ibyo rero nicyo nakubwira ngo ni ubunyaryenge haleluya ushobora kubana n'abantu batanezerewe ukusenga hari n'ahantu nakoze nkakora aho hantu Yesu ambwira ati ugomba gukora umurimo wo gusenga ariko abantu ntashobora kuhasengera icyo nakoraga niki rero naragendaga nkajya muri toilette kuri toilette kamemo nta wundi muntu ujya ugusangayo hagenda ajya kuri toilette narangiza ngasengeramo kandi yari gutyo iryo sengesho nyagasana gutegetse ati rikore riba risengesho rifite imbaraga hanyuma ngajya muri toilette ngarikoreramo narangiza ngasuhuka haleluya amina nuko isengesho rikaba rirakozwe kubw'ibyo rero ibyo babyita kuba inyaryenge mu birura uri mu bantu badashaka isengesho ariko kandi ugomba gusenga kuko uri muri misiyo Yesu yarambwiye ati umuntu wanjye wese aho araba ari mu kazi aba ari umusirikare aba ari mu kazi haleluya Yesu yanjyanye mu kazi henshi cyane ahantu Yesu yagiye njyana mu kazi ni henshi cyane kandi nkagakora mu buryo abantu wenda batanabishaka batanabyishimiye ariko kagakorwa amina Yesu akambwira ati isaha ikwiriye nzaha kuvana kandi yamvana kandi umbageza akazamura n'ukuri Yesu Kristo arabikora cyane nashakaga kukubwira iki rero muvandimwe nashakaga kukubwira ko ibi byaha bya kamere zacu bihora bigenda iteka bigaruka tutagomba no kwijujutira abaza kudusaba imbabazi zisubiramo erega burya no gusaba imbabazi ni ubutwari umuntu ushaka gusanga akubwira ati mbabarira ujye umenya ko ari igikorwa cy'ubutwari haleluya amina hari ijambo nashaka navuga nkiraho ngaho ndagira ngo uyu munsi ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 12 haleluya ndagira ngo ntumire abazabishobora tuzakora insengesho rya rusange ry'abatowe bose bo mu gihugu bose cyangwa se ku isi hose aho bishoboka hose tuzarikora ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 12 gweneje bundi kwa gatandatu tuzarikorera ahantu hitwa Ikabuga kwa Yesu nyirimpuhwe ubwo rero abazabishobora mwese muratumiwe hari abantu benshi bajya bavuga ngo turashaka kukubona ngo isaho musengera ni hehe umva ndagutumiye uzaze tuhahurire haleluya nza amen haleluya amen haleluya amen haleluya amina haleluya amina haleluya haleluya Yesu aransogongeza akanambagizayo akanyereka ibihe byiza tuzagira icyo gihe haleluya amen nkavuga nti hahirwa abazabasha kuhaboneka haleluya amen imbaraga z'Imana haleluya imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana haleluya imbaraga z'Imana turi kumwe amen ni uzo zikorera umurimo izo mbaraga amen haleluya izo mbaraga zirayobora amen roho mutagatifu arayobora roho mutagatifu akoresha ibitangaza roho mutagatifu akora ibitangaza roho w'Imana aramanuka maze ibitangaza bigakoreka haleluya izo mbaraga rero haleluya mbaye ngutumiye
muvandi tuhangiwe Yesu shimwa haleluya shimwa Yesu haleluya shimwa amen shimwa Yesu haleluya shimwa ndagushimye Yesu ndagushimye cyane amina ndagushimye Yesu amina haleluya amina uranyereka ko biriya bihe bizaba ari ibihe bikomeye bizaba ari ibihe byiza ku bazabasha kuhaboneka haba kuriho haba ku mubiri haleluya tuzagira ibihe byiza kuko Yesu Kristo ari kumwe natwe haleluya aradutoye amena ashyira irya ijambo ry'agaciro mu kanwa kacu twese turarifite haleluya amena haleluya ndagutumiye muvandi muzashobora kuhaba uzabishobora zahabe utazabishobora kandi tuzaba turi kumwe kuri roho birashoboka cyane ko byashoboka ko na abantu bazabikurikira live ntago nzi ko bizagenda ariko Imana yo mwijuri ifite ibitangaza irakomeye cyane ifite ikora ibikomeye ibyo bizakoreke rero abantu babashe kubyibonera ndabizi ko muri izi audio harimo abantu benshi cyane haleluya bashaka kumva imbaraga z'Imana ukuntu zikora haleluya hari abantu benshi muri iyi minsi twagiye dusengana bakambwira bati muri ya masengesho tumaze iminsi dukora ati nasenze ndumva imbaraga ziranyuzuye haleluya amen Alleluia, alleluia, amen, alleluia, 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 amen, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, alleluia, alleluia, imbaraga z'Imana, muvandimwe zumve, alleluia, imbaraga, imbaraga zi alleluia z'Imana, amen, imbaraga, amen, imbaraga z'Imana, alleluia. Haleluya turacyari mu mwuka mu mbaraga z'Imana Roho Mutagatifu rero aradutoye aradutuma haleluya turi ibikoresho amena haleluya ndabyemera ko ndi igikoresho cya Roho Mutagatifu amena haleluya byemere nawe muvandimwe hegeze imbaraga nama nabwo wazinginga ngo zikomanukiremo muvandimwe haleluya amena haleluya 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 Amen, alleluya, mwami wanjye ndagushimye, uri Imana itabeshya, alleluya, waratubwiye ngo uzatumanuriraho umwuka wawe ngo abasaza bazahanura abana bazavuga mu ndimi abagore n'abagabo tuzaguhimbaza mu ndimi, alleluya. Ibyo warabivuze kandi urabikora ndagushimye izo mbaraga zawe amen abo turi kumwe nibazumve n'abatari kubasha kumva zino audio ubagenderere mwami ndasaka kw'imbaraga zawe zicugusa haleluya nizititizisi haleluya amen haleluya kuri ubu bubabare bwa karindwi cyangwa intambwe ya karindwi turasenze mu izina rya Yesu Kristo turatitiza ibihugu bifite politiki kembi mu izina rya Yesu Kristo turabatitiza mu izina rya Yesu turababwira ngo nibace bugufi icyubahiro n'icy'Imana politiki irenganya politiki ibeshyera politiki yica turayirukanye turayamaganye mu izina rya Yesu Kristo aho iri hose ku isi ku isi yose nibubahe Imana haleluya Kristo umwami naganze bose nibamupfukamire erega niwe Mana haleluya erega Kristo niwe mwami Alleluia. Kristu mwami w'abantu ere ngoma zose zise ere byiza byose bibaho niyo bawe mwimagi Alleluia. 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 Haleluya amahanga yose haleluya zakoranira imbere ya Kristo umwami Yesu igarurira amahanga uyategekesha inkoni y'icyuma vuga ijambo riruhura vuga ijambo rihumuriza Kristo umwami Kristo nyiringoma Kristo mwami turagusenga mwami nyiringoma turakuramya Kristo mwami turagusenga mwami nyiringoma
kwemeka Omo Kristo utakwemera nyagasani mana abaciye kubiri na batisimu yawe Kristo mwami turagusenga mwami nyiri ngoma turakuramya Kristo mwami turagusenga mwami nyiri ngoma tuziteka abakristo barakwimitse mu bihugu byose bongeye kukwimika mu mitima yabikeye kristo mwami turagusenga mwami nyiri ngoma turakuramya kristo mwami turagusenga mwami nyiri ngoma ganziteka haleluya amahanga yose haleluya azakoranyirizwa imbere ye maze abategeka haleluya amen ni politiki irenganya politiki yica politiki ibeshya politiki ihemuka iyo ngiyo nabwo iri kwa Yesu iyo ngiyo izasigara mu isi izasigara mu isi abantu bose ibihugu byose amahanga yose azapfukama imbere ya ntama wishwe haleluya azira ibyaha byacu nta gihugu na kimwe ntunze urutoki nta mugabane w'isi ntunze urutoki ahubwo mvuze isi yose haleluya bajya bavuga ngo ibigondamye umuhoro ukarakara niko abanyarwanda bavuga haleluya niseguye kuba abayobozi b'ibihugu byose ku isi ni biseguyeho abazumviza inyigisho biseguyeho nta muntu ntunze urutoki nta muntu ndebye ahubwo ndavuga ngo nibarebe kuri Kristo umwami niwe uzabaha ubushobozi uburenganzira ndetse n'ububasha bwo kuyobora uko bikwiye politiki irenganya ntabwo ikwiriye kubaho ndashima ibihugu bimwe na bimwe yagiye ashoboza kureba ku mukene kureba ko bitsikamiye abaturage maze bakagenda babikuraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi aho ngaho ndazamura ibendera ryaho kandi rizazamuka n'imbere ya Kristo umwami haleluya kuko azavuga ati nimuze ntore za data haleluya tujye kubana amena abo rero bakwiriye kubera abandi icyitegererezo niyo mpamvu dukwiriye kujya dusenga iteka kandi dufite n'icyizere cy'uko ibyo dusaba bishoboka Kristo umwami rero nakomeza ganze mu mitima yacu amina Yesu rero aravuga ngo nemeye kugwa kugira ngo mubyuke nemeye gukomera ngo mukire gukomereka ngo mukire iyo ugwa ubyuka Imana irakwihanganira kuko igukunda byabuze urugero sinaguhisha ko icyo gihe nakomeretse cyane mu mavi ndetse nkananirwa no kongera kugenda kuko nari nakubiswe cyane ibyo bishushanya ugucika intege bijya bituma bamwe batongera gusubira ku mavi gusenga amavi rero arakomereka ariko ugomba kwihangana ukabyuka ugakomeza urugendo niba uhuye n'ibigusha wihagarara ngo ubitindeho nubwo bimwe biguca intege bikubuza gusenga komera kandi komeza ujye imbere ngibyo ibisobanuro nyagasani Yesu yaduhaye ngo aho yagarukirije atubwira muvandimwe nanjye niho ngarukirije nkubwira uyu munsi ariko nkubwira ngo turi kumwe kwa Yesu kandi nikabuga nubishobora uzabuhari utazabishobora n'ukuri Yesu afite uko azabikugezaho birashoboka tuzatangira rero gahunda ihari no gutangira saa mbiri saa mu gitondo no kuhagera hanyuma tugatangira umutambagiro biba ari ibintu byiza cyane
hanyuma abatowe bo mu ntara zose cyangwa se ku isi yose kuko hari n'abava za Goma bazava i Burundi mbese aho bashoboye kumvira ijwi ryo bose baraza tugahurira hamwe uba ari umunsi ukomeye cyane wo guha Imana amashimwe byadukoreye umwaka wose uyu munsi rero reka nse n'uwusobanuraho gatoya ni Nyagasani Yezu wawuduhaye avuga ati ibyo nabakoreye umwaka wose ni byinshi bana banjye mujye muhurira hamwe maze muture igitambo cyo gushima ubwo rero ni iryo turo ryo gushima tuzaba dutanga ubwo rero iyo tunahari abantu bajya batanga amaturo yo kwitanga bagatanga bagashima kuko naho ngo dukorera turahakodesha tuba turi bwishire ariko abantu bakora barikorakora ku mufuka bigakunda kandi haleluya bigashoboka n'ukuri kuko Imana ari nziza haleluya nuko rero hagatangirwa n'ubutumwa bwiza kandi buhumuriza ndabizi neza yuko hari abantu benshi bajya bahahererwa ubutumwa ndetse bakazamara igihe kinini babugendeho umwaka ukarinda urangira bukibakomeje niyo mpamvu abantu twagiye dusengana ubona bagikomeye ku mavi benshi cyane njya mvuga nti hari abavuyemo cyangwa se abaguye ariko burya urebye nko mu bantu ijana haba haraguye abantu batarenze icumi mu bantu ijana rero abantu icumi bavuyemo ntabwo baba ari benshi ugereranyije n'abantu 90 baba bakikomeje kuba mu rwuri ubwo rero ndagira ngo mwenda nsobanureho gatoya kuri abo ngabo batazi wende uwo munsi w'iryo sengesho bari uw'iki n'uwo gushima Imana ku byiza yadukoreye umwaka wose tunayiragiza umwaka tugiye kwinjiramo kugira ngo izakomeze kuwuturindiramo turagenda rero tugakora amasengesho hari amagurupe ane ya rozari njya mora mbivuga ayo magurupe yose aba yazanye indabyo akaza gutura Yezu none ukuriye itsinda ukuriye groupe ya ndavuga amagurupe ya rozari ntago mvuga aya WhatsApp aya ngaya ya audio ukuriye rero groupe ya rozari aratambuka agahereza ishimwe kuko haba ari ishusho ya Yezu n'ishusho ya Bikira Maria ukuriye groupe rero aratambuka agatanga ishimwe rya groupe hanyuma agatanga na bouquet de fleurs igaragaza ubunyuranyurane bw'abantu bo muri groupe ariko kandi bunze ubumwe mu isengesho ayo magurupe uko arane agakora isengesho muri ubwo buryo hanyuma rero ayo magurupe aza akurikira isengesho ry'ababyeyi habanza twebwe ababyeyi dusabira batowe bose tuzi nabo tutazi dutura ibyifuzo byabo hanyuma iryo sengesho ryarangira hagakurikiraho isengesho ry'amagurupe hanyuma hagakurikiraho Yezu agatambagira mu mbaga iri aho ngaho abasura abasuhuza tuba turi gutambagiza amashusho biba ari ibintu byiza cyane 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 ubwo rero tukahabwa n'igitambo cy'Ukaristiya muri make wenda sinabasha kuvuga ngo bikurikirana gutya kuko igitambo cy'Ukaristiya hari ubwo tukibona nyuma turi gusoza hari n'ubwo twajyaga tubishobora tukaba twakibona mbere ariko rero ikiri cyo cyo n'uko icyo gitambo cy'Ukaristiya gitangwa hanyuma rero ku itariki ya 19 z'ukwa 12 kugeza ubu nubwo itariki itaraba précis neza la date précise na claire précise neza ariko turi guteganya ko ku itariki ya 19 z'ukwa 12 aribwo abatowe bo muri paruwase ya Karori Rwanga i Nyamirambo bacaniwe urumuri ariko ngo bazaruha n'abandi ni ukuvuga ngo bakiriye imiryango d'action catholique yose ikorera muri arikidiyoseze ya Kigali n'abatowe rero kubera ko musenyeri yavuze ko bagomba kutwakira nk'abandi bana nk'abandi bavandimwe bose ubwo natwe tuzaba turimo ubwo rero kubera ko turimo rero ni ukuvuga ngo natwe tuzaba twaserutse uzabishobora rero azaze nanone twongere duseruke ariko kandi ari uburyo bwo kubeshyuza ba bandi bajya avuga ngo iyi ngo banukirize yarabaciye yaduciriye hehe itwakira uzaze ubyirebere n'abandi bajya avuga ngo ariko abatowe turibo turabatowe kandi turimo neza haleluya amena kuko Yezu yabyemeye kandi yabyikirije muvandimwe nkunda rero ayo matangazo ndumva nagombaga kuyatanga kugira ngo nayo adufashe kurushaho kwegera Yezu impamvu rero mbivuze nuko nzi ko nubwo utabasha kuza ku buryo bw'umubiri ariko kuri roho tuzifatanya guhera saa 2 kugeza byibuze nka saa 10 n'imwe kuko misa tuyibona nyuma ya saa 6 guhera saa 9 ubwo rero nyuma ya misa nibwo dusoza tugataha Imana yo mu ijuru rero niyo yaduhuje haleluya imaze kuduhuza rero yaduhaye n'umugisha nuko rero uwo mugisha yaduhaye ni ngo ikomeza kuduha nijya nsoza nashyizeho ikimenyetso cy'umusaraba muri iyi minsi y'inzira y'umusaraba hari ubwo nagishyiraho ujye wibuka wowe ugishyireho kandi Imana ikomeze iduhane umugisha
Nyagasano tubabarire, utubabarire. Roho z'abakristu bapfuye Imana nizibabarire ziruhukire mu mahoro. Amen. Ku musaraba Yesu mukiza wacu, ku musaraba waradukijije. Udutangirira ikiru cy'ibyaha, utsinda uwari watwigaruriye. Nyagasani turabawe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina.